Icyo ni ikirego Imana irimo ibarega, irimo irabashinja ubusambanyi, ije kunyura mu miryango yanyu, ije kuhanyura. Kandi hanyuma nongera kubona Imana inyuze mu matorero yo muri icyo gihugu, ngo iraje ibyikorere, iraje yishyirire buri kimwe cyose ku murongo. Imana irambwira ngo igiye kubakorera ikintu gitangaje, kandi igiye kugikorera Abarundi bose bari hanze. Icyo mwanya yabashyizemo, ngo ihamagaye abandi kandi mutazi, ngo bamwe mugiye gufungwa. Tuzanye message ebyiri, nzanye Twongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV, Ishimwe ry'Imana TV. Imana ni umugisha aho mutuye hose, mutuye mu Rwanda hatandukanye, abari muri diaspora Imana ibahe umugisha, mu ntara zitandukanye za Afurika, mu bihugu bitandukanye, Imana ibahe umugisha. Turabasabiye mukomeze mudukurikire kuri izo channel, mukanda subscribe, like, comment, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu dukora. Imana nibahe umugisha rero, kandi Imana nibarinde abarwayi, Imana ibakize mu izina rya Yesu Kristo. Namwe mufite ibibazo Imana ibasubize, kuko turategetse kugira ngo ibyo byose Imana ibikore, kuko ni Imana isubiza kandi ni Imana itanga umugisha. Turabasabiye rero, reka twakire umukozi w'Imana, tugire umugisha wo guhura nawe. Reka tumusuze tumwakira kuri channel. Yesu nashimwe, umukozi w'Imana, mumeze mute? Turaho, turashima Imana. Twongeye kubakira kuri izi channel, ni ibisanzwe, ntabwo uri umushyitsi, uri umusangwa. Umushyitsi ku Muremyi TV ntabwo ndi umushyitsi, ku Ishimwe ry'Imana. Ishimwe ry'Imana TV n'ubundi iyo ni iyanjye. Ni iyawe, Imana yaguhaye kugira ngo ujye uvugiraho ijambo ry'Imana abantu bagukurikire. Amen. None mukozi w'Imana, nakwibaza ngo reka twibaze muri iyi minsi, ibihe tugezemo, hari abantu bari kuvuga ko isi igiye kurangira cyangwa isi igeze ku iherezo. Abandi baravuze ngo iraryoshye, ariko se Ariko se iraryoshye cyangwa igeze ku iherezo? Bo ikigaragara ni uko nta kidasanzwe kiri kuba. Ibi byose byahozeho kuva kera kose. Iyo usomye ijambo ry'Imana usanga ibi byose byaramye biriho. Nta gishyashya kiriho, ibi ni ibyamye biriho rero n'ubundi. Ahubwo abantu nibakora ibyo gukiranuka, barebe kwitwaza ngo isi irashaje, barebe kwitwaza ngo iraryoshye. Oya, ntibakora ibyo gukiranuka, ibindi babireke. Ubwo mbese nibakora ibyo gukiranuka, batunganira Imana, Imana ibishimire. Nibatunganira Imana, Imana ibishimire. Imana iguha umugisha rero, kandi Imana ibane nawe, mukozi w'Imana. Ntabwo twagira gute, ntabwo tugiye mu makorosi, ahubwo icya mbere ni uko tujya ku ntego yacu, ni ijambo ry'Imana, kugira ngo abantu bakizwe cyangwa abantu bamenye message zabo, kuko nabo baba badutegereje, noneho babashe kuzumva. Reka tukwakire, noneho ubanze kudusengera Imana kugira ngo Imana ituyobore muri iki kiganiro. Ni karibu. Yego, urakoze. Reka mbanze mvuge ko akantu uvuze ngo ntabwo tunyuze mu makorosi. Buriya niba twaje kuvuga ubutumwa, tuba tugomba kuvuga ubutumwa, nta mpamvu yo kubanza guca hirya no hino, kuko ijambo ry'Imana niryo riba ryatuzanye. Nta mpamvu yo kuza guca ngo tujye kubaza ibyo mu mirima, tujye ku oya, tugomba kurasa intego, tugahita tugera mu ijambo ry'Imana, tukumva ijambo ry'Imana, hanyuma tukumva icyo Umwuka abwira amatorero. Abwira amatorero. Nta bindi turinze guca ku ruhande. Ntabwo tuba twaje muri politiki, tuba twaje kuvuga ijambo ry'Imana no gutanga message z'Imana. Umunyamakuru iyo agiye kuvuga amakuru ahita yinjira mu makuru, nta kindi. Natwe turi abanyamakuru b'Imana. Amen. Amen. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana nyaguhora ku ngoma, uri Imana nziza, kandi uri Imana ikora buri kimwe cyose, uri Imana yaturemye mu ishuri ryayo, irangije iranatwimenyesha, iratubwira ngo ndi Imana, ngo nitwa Ndiho kandi nzahoraho iteka ryose. Natwe rero turabizi ko uzahoraho iteka ryose, kandi uri Imana yatubwiye ngo uri umushumba uturagiye, ndetse ngo ukamenya n'intama zawe, hanyuma ngo izo ntama urazizi, ngo uzizi no mu mazina, ngo niyo uhamagaye buri imwe iritaba, ikitaba mu izina ryayo. Amen. Ubwo tuzi rero, nyaguhora ku ngoma, unatwemere, tunakwinginge ururu kubane natwe, ariko numara kubana natwe, hanyuma utambuke nk'uko watambukaga, utambuke mu butware bwawe, utambuke mu bushobozi bwawe, hanyuma ugende ugere ku isi hose utange amahoro. Hanyuma numara kuduha amahoro, hari n'abarwayi nabo utambuka ubagereho ubakize. Kuko barwaye indwara zitandukanye, hari arwaye z'ibyorezo, hari izo twamenyereye umubiri wamenyereye twazigize izacu nyine, hari n'izindi tutazi ziba mu mubiri wacu, izo nazo nutambuka uzikoreho mu izina rya Yesu. Hanyuma niba ubikoze rero unatwemereye tugire icyo tuvugira imbere yawe aka kanya, kandi turakwemereye tugiye kukubera igikoresho, nawe ntiwivugire mu izina rya Yesu, amen. Amen. Ni karibu rero umukozi w'Imana. Yego, reka mbanze mbasuhuze mwebwe mukurikiye Umuremyi TV, mwebwe mukurikiye Ishimwe ry'Imana, mbabwire ngo ndabakunda. Abarundi nanjye ndababwiye ngo ndabagumbiriye rata. Abanyarwanda ngize gute? Ndabahobeye. Amen. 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 Imana yo mu ijuru nibaha umugisha kandi nikomeze bishimire. Hanyuma ndabanza nsuhuze Abarundi, nimaze kuvuga ngo ndabagumbiriye, Abanyarwanda ngo ndabahobeye, nsuhuze n'abantu bari muri Tanzania, nsuhuze abari i Bugande, nsuhuze n'abari muri Congo. Hanyuma hari abantu bari muri Zambia, hari n'abari muri Mozambique, abo nabo ndabashuje mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Hari n'abari muri Kenya nabo nabashuje, reka ngaruke hino aha ngaha. Hanyuma reka twambuke tugere mu Burayi, dusuhuje abantu bari ku mugabane w'Uburayi bose batwumva. Dusuhuje abantu bari ku mugabane wa Amerika batwumva. Dusuhuje n'abantu bari muri Canada batwumva. Dusuhuje n'abantu bari ku mugabane wa Aziya batwumva. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha, kandi ni ukuri mwese tugize gutya turabishimiye, turabakunda, kandi Imana yo ibakunda kubarusha. Rero uyu mwanya tuje imbere yanyu tuzanye message ikurikira, tuzanye message ebyiri. Nzanye message ku bantu bitwa abahanuzi, ntabwo nzanyeho message, icyo ni igice cya mbere. Nzanye n'indi message ivuga ku bantu bitwa Abarundi bari kumwe na Dawidi. Ngaho abantu nzaniye message muri kano kanya, ngaho abantu nzaniye message uyu munsi ku itariki 9, abo nibo nzaniye message. Hanyuma iyo mvuze abahanuzi, ndavuga abahanuzi cyane cyane ndibanda mu gihugu cyacu, nibo ndi kwibandaho cyane, kuko Imana yambwiye ngo mwataye inshingano zanyu, mwavuye mu mwanya mwari murimo, mujya mu mwanya utari uwanyu. Mbese ngo Imana ntabwo ikibasha kubatandukanya n'abandi bantu, ntabwo ikibasha kubatandukanya n'abandi bantu, kuko uyu munsi wa none ngo namwe musigaye musinda, uyu munsi wa none ngo muri mu busambanyi. Icyo ni ikirego Imana irimo ibarega, irimo irabashinza ubusambanyi, irabarega ubujura, irabarega n'ubusinzi. Ibyo birego Imana irimo irabibarega. Hanyuma irambwira ngo nimusigeho kandi murekere aho ngaho. Hanyuma niba mutarekeye aho ngaho, ngo ije kunyura muri mwe, ije kunyura mu mafamiye yanyu, ije kunyura mu miryango yanyu, ije kuhanyura, kandi nihagera irikorera ikiyizanye. Irambwira ngo uretse no gukora ikiyizanye, ngo nimutitonda no gupfa murapfa, kubera ko mwakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Amen. Amen. Irambwira ngo ije kugira gute? Kunyura mu mago yanyu. Waba uri umusore ije kukunyuraho, waba uri umugabo wubatse ije kunyura mu ngo zanyu. Ariko irambwira ngo nimutisubiraho no gupfa muragira gute? Murapfa. Ndabisubiramo, mbisubiyemo inshuro ya kabiri, reka mbisubiremo ubwa gatatu mu byumve. Ndabizi ntimuri bubyumve, ntiburi murabyemera. Hanyuma irambwira ngo mwigize abasinzi, mwigize abasambanyi, mwigize abambuzi. Irambwira ngo mbabwire ngo ije kunyura mu ngo zanyu. Hanyuma niba uri umusore iranyura mu rugo, iranyura kuri wowe, niba uri umukobwa iranyura kuri wowe. Imana yo mu ijuru irambwira ngo nimugarukire aho ngaho, niba mutagarutse iraje. Irambwira ngo abantu barimo bararira kandi baravuze induru ku bwanyu. Irambwira ngo mwarayibeshye ngo iravuze itavuze. Irambwira ngo mwishyize hejuru, murenga aho yari yarabashyize, murazamuka mujya hejuru, ngo murashaka no kuyirenga, niyo mpamvu itari buceceka. Irambaza ngo mubaze ubwo muri kujya hehe. Irongera irambwira ngo mbaze abahanuzi babona ibintu, Ntibabisengere, ngo ubundi ubwo ngubwo ngo muri intumwa nyabake. Niba mwaragize amahirwe yo kumenyeshwa, hanyuma ibyo mumenyeshejwe ntimubisengere, muri intumwa nyabake. Imana irambwira mbwire n'abandi babona ibintu ntibabivuga. Irambwira ngo igihugu umurinzi ngo niharamuka hashyizweho umurinzi wo kuburira igihugu ngo akiburire ibigiye kubaho, ngo hanyuma ngo igihugu cyaterwa ngo ntawe abari muri icyo gihugu ngo bahunge, ngo abo bantu bagapfa, ngo bazabazwa amaraso yabo. Uwo muntu niwe uzabazwa amaraso yabo. Ngo ariko kandi nanone ngo naburire igihugu, ngo abantu bakanga guhunga bagapfa, ngo amaraso yabo bazayabazwa kwabo, ngo nibo bazayibarizwa. Ariko irambwira ngo mwebwe ngo ntago muri kuvuga, muri kuburira abantu. Imana irambwira ngo amaraso y'abantu mutari kuburira ngo ari ku gahanga kanyu. Ariko irambwira ngo nutanabikora ngo izategeka n'amabuye abivuge, kandi izahamagara n'abandi babivuge, ngo ariko we isigare ikubaraho urubanza. Imana y'amajuru irambwira ngo mbwire nanone abahanuzi, mwumve icya nyuma ngiye kubabwira. Irambwira ngo mwishyize hejuru, ngo ihamagaye abandi, kubera ko mwavuye mu mwanya wayo, mwavuye mu mwanya yabashyizemo, ngo ihamagaye abandi kandi mutazi, ngo baje kuvuga ibyo mwebwe mutavuze, baje kunihira ubwoko bwayo. Imana yabashyizeho kugira ngo munihire ubwoko bwayo, ngo re ntago muri kwinira, ngo ahubwo muri guca igikuba. Nkaho mwasenze ibyo bintu bivuye ahubwo mukavuga ngo nibibe Mana, ngo nibibe Mana, ngo si icyo yabatumye. Ntabwo ari icyo yabatumye. Ntabwo ari icyo yabatumye. Ngo umukobwa cyangwa umugore arakwandikira ngo umusengere, nkaho wakamusengeye ugatangira kumubwira ibindi. Mu kanya gato ukamushoye mu busambanyi. Irambwira ngo nawe iraje kugereho. Ngo hari benshi yagiye ihana, ikabahana kubera ko bakoze icyaha cy'ubusambanyi, ngo ariko ngo ntabwo babonye ko yabahanye, ngo ahubwo baragomeje babyivurugutamo, ngo iraje bagarukeho. Hari benshi yagiye ihana kubera ko basinze, ngo ntibabona ko yabahanye, ngo ariko iraje bagarukeho. Bamwe mugiye gufungwa, bamwe mugiye gufungwa, abandi mugiye kubibicamuke, abandi mugiye kwitwa amazina ku misozi. Ibintu mvuze nizere ko mubyumvise mwabahanuzi. Ibintu mvuze nizere ko mubyumvise. Yongera kumbwira ngo mbwire abantu mwahanuye intambara ngo mwabitumwe nande? Ninde wabibatumye? Nta marangamutima yanyu, hari undi wabibatumye utari Imana? Ninde wabibatumye? Ibyo bintu mwabibwiwe nande? Tiyaba ari Imana yibabwiye ngo muba mwarasenze, ngo ariko kuko atari yababwiye niyo mpamvu mutigeze musenga. Reka twikomeze twigire mu gice cya kabiri cy'ubutumwa bwacu, hanyuma twinjire no mu ijambo ry'Imana. Ndebera Yosuwa 3:1-8, dusomere ayo magambo. Yosuwa 1 nako Yosuwa 3, igice ni icya 3, ni Yosuwa igice cya 3, uhereye ku murongo wa mbere ugeze ku 8. Udusomere mu izina rya Yesu. Yosuwa 3, uhereye ku murongo wa mbere ugeze ku wa 8. Ubutumwa burakureba, burareba umurundi aho ari hose, ari uri mu gihugu imbere, ariko cyane cyane bareba abarundi bari hanze y'igihugu. Nimwe bureba. Yosuwa ibice 3 umurongo wa 8. Haravuga ngo ariko ubwire abatambyi bahetse isanduku y'isezerano. Amen. Ngo ariko ubwire abatambyi bahetse isanduku y'isezerano. Abantu mwese batambyi muri kumwe n'umugabo witwa Dawudi, bantu batambyi mwese muri kumwe nawe, abo yatoye n'abo Imana yatoye, nimwumve icyo Uwiteka avugana namwe. Uti nimugera ku nkombe ya Yorodani, ngo nimugera ku nkombe ya Yorodani, arirwo rugabano rw'igihugu cyanyu, mumanuke muhagararemo. Mumanuke muhagarare mu ngabano z'igihugu cyanyu. Ku 9, Yosuwa abwira Abisirayeli ati nimunyegere mwumve amagambo y'Uwiteka Imana yanyu. Hanyuma Yosuwa abwira Abayisiraheli ati nimunyegere mwumve amagambo y'Uwiteka Imana yanyu. Yosuwa aherako aravuga ati iki nicyo kizabamenyesha yuko Imana ihoraho iri muri mwe. Yosuwa aravuga ati iki ngiki nicyo kizamenyesha ko Uwiteka Imana ihoraho iri muri mwebwe, kandi yuko itazabura kubaneshereza Abanyakanani n'Abaheti n'Abahivi n'Abaferizi n'Abagirugashi n'Abamori n'Abayebusi. Kandi iki ngiki nicyo kizabera ikimenyetso cy'uko Uwiteka azabarwanira akabaneshereza abanzi banyu bose. Nimwitegereze isanduku y'isezerano ry'Uwiteka nyir'isi yose. Hanyuma nimwitegereze iyo sanduku y'isezerano yo hagati muri mwebwe, iyo sanduku ni isezerano ry'Uwimana yabahaye kandi iri mu isi hose. Irabanziriza muri Yorodani. Hanyuma iyi sanduku igiye kubanza imbere yanyu. Nuko nimurobanure abagabo 12 mu miryango y'Abisiraheli. Nuko rero nimurobanure abagabo 12 mu miryango y'Abayisiraheli. Mu muryango wose havemo umuntu umwe umwe. Hanyuma mu muryango wanyu mwebwe mwese ntihavemo umuntu umwe umwe ahagararire uwo muryango. Ibirenge by'abatambyi bahetse isanduku y'Uwiteka nyir'isi yose. Hanyuma ibirenge by'abatambyi bahetse isanduku y'isezerano ry'Uwiteka nyir'isi yose nibigera mu mazi ya Yorodani. Hanyuma ibyo birenge nimara gukandagira mu mazi ya Yorodani, amazi yo muri Yorodani ari kwigabanyemo kabiri. Hanyuma nimumara gukandagira muri urwo rugabano, ingabo n'ibitero biri imbere byose birahita bicikamo kabiri. Ayo haruguru arahikubira ikirundo. Abari haruguru yanyu barahita bahagararira aho ngaho, ntibongera kubegera, n'abari hepfo yanyu barahita biruka bagenda. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha kandi nikomeze ibishimire. Kandi Imana irambwira ngo niyo yaguhagurukije, niyo igutumye, n'uyu munsi wa none niyo ikivugana nawe, wumve ngo niyo igufashe ukuboko kw'iburyo. Uko yagendanye na Yosuwa akagera mu gihugu cy'i Kanani, mwumvise ibihugu byose, imisozi yose yagiye anyuramo, iyo misozi yose Uwiteka yari namwe niko Uwiteka abagabije imisozi yose yo muri iki gihugu. Abagabije komine zose muri iki gihugu, abagabije intara zose zo muri iki gihugu, abagabije imirwa yose yo muri iki gihugu. Ariko mwumve icyo Uwiteka avugana namwe. Nimuheke isanduku y'isezerano, nimuheke isanduku y'isezerano. Hanyuma ngira iyerekwa muri iyi minsi, mbona ntembera mu gihugu cy'i Burundi, mbona ni ukuri iki gihugu gifite ibibazo bitandukanye. Hanyuma mbaza Uwiteka arambwira ati ndayibaza ngo ibibazo ndeba muri iki gihugu byamarwaho n'iki? Hanyuma Uwiteka arambwira ngo nta wundi wamaraho ibibazo uretse Dawidi wenyine nimikishije amavuta yanjye. None se Dawidi we wowe uracyategereje iki? Niba Uwiteka yarakwimitse, Uwiteka akaba yaraguhaye ubutware, Uwiteka akaba yarakugabije igihugu, urategereje iki? Igihe kirageze kandi kirasohoye. Igihe ni iki ngiki. Kuko Uwiteka aravuze ngo abo muri kumwe bose, buri muryango nuvemo umuntu umwe umwe ngo ahagarare, kandi uyu muntu aheke ngo abantu bagirane amasezerano namwe. Hanyuma abantu uko ari 12 Uwiteka ahamagaye mugiye gukora amasengesho y'iminsi 2. Munyumve neza, mugiye gukora amasengesho y'iminsi 2. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo Uwiteka Imana abajya imbere, Uwiteka Imana abereke icyo mugiye gukora. Uwiteka Imana niwe ugiye kubereka icyo mugiye gukora, niwe ugiye no kubereka inzira mugiye kunyura, kuko mwebwe ntimwanayimenya, mwebwe ntimwamenya n'aho munyura, ariko Uwiteka arambwira ngo aje kubayobora, ngo ayo masengesho yo kubayobora inzira mugiye kunyuramo, niyo agiye kubaha icyerekezo mugiye kwerekeramo, aho mugiye guturuka n'aho mugiye guhera n'aho mugomba kugarukira, ariko igihugu cyose ageze gute? Arakibagabije, imisozi yose arayibagabije. Hanyuma ngiye kubona mbona umurongo w'amamodoka menshi utonze umurongo usohoka mu gihugu. Hanyuma ngiye kubona mbona abakomeye benshi buriye indege baragiye, abandi bagiye batonze umurongo muri izo modoka. Imana irambwira ngo ije kunyura muri iki gihugu, ngo uko mwari mubyiteze ngo siko bimeze, uko abari mu gihugu mwari mubyiteze siko bimeze, Uwiteka aje kukinyuramo. Kandi ndongera nyuma y'uwo murongo usohotse ugenda, ndongera mbona undi murongo nanone ugaruka winjira mu gihugu. Irambwira ngo mbabwire ngo uko mugiye gusohoka mu gihugu niko mugiye kukigarukamo muza kucyubaka, kuko Imana yatoye uje kubaka icyo gihugu, hanyuma ubuhunzi bwose mu gihugu cy'u Burundi bugacika, umuntu wese akishyira akizana. Ariko ndongera mbona abandi bantu bavuye kuri gakondo zabo kera bazigarutseho basanga zigaruriwe n'abantu benshi, ariko mbona havutse ikibazo, ariko dore uko gikemuka ni uko ufite ni gakondo nini ayigabanye n'uwayisanzemo. Hanyuma Imana irambwira ngo mubane amahoro kandi mwifurizanye amahoro. Imana irambwira ngo mbabwire ngo mwifurizanye ineza aho kwifurizanya inabi. Irambwira ngo mbabwire ngo muri bene Sekarundi. Kandi irambwira ngo amaraso umuhutu ava niyo umututsi ava niyo n'umutwa ava. Irambwira ngo nimwige kongera, nimwige kuba Abarundi batagira ivangura, nimwige kuba Abarundi batarangwa n'abahutu, batarangwa n'abatutsi. Imana irambwira ngo ifite ikirego ibarega, nta muhutu ushyingira umututsi, nta mututsi ushyingira umuhutu, nta n'umutwa ushyingira mw'abo ngabo bose. Ngo ninde wabavanguye? Ni Imana yabavanguye cyangwa ni mwe mwivanguye? Ese iyo murebye koko mubona mudasa? Mubona mutarewe mu ishusho y'Imana? Hanyuma nongera kubona Imana inyuze mu bakomeye bo muri icyo gihugu. Mbona umuyaga urahushye, umuyaga mwinshi cyane wa wundi wa serwakira. Mbona utwaye amazu yabo, mbona utwaye buri kimwe cyose, mbona utwaye n'imitungo yabo, n'imitungo yabo urayitwaye iri mu mabanki, mbona unyuze mu matungo yabo, amatungo yabo aratembagara arashize, mbona amazu yabo aratembagara arasambutse arashize. Hanyuma ndabaza ngo ibi ni ibiki Imana? Ngo aba bose ubonye ibi ngibi bibayemo bakoze ibinyuranyije n'ibyo nabahamagariye. Hanyuma nongera kubona Imana inyuze mu matorero yo muri icyo gihugu, mbona abayobozi b'amatorero, mbona amakote barayiyambuye, mbona karuvati bazikuyemo. Ndabaza ngo ibi ni ibiki? Irambwira ngo ije kubereka abantu abo ari bo, ngo ije kubereka abayobozi b'amadini yanyu abo ari bo, ngo ije kubashyira ku karubanda kubera ko babihishemo kandi babiyoberanyijemo. Irambwira ngo ije kubashyira ku karubanda. Ngo mwaravuze ngo yanyuze mu Rwanda, ariko namwe irajije kunyura muri icyo gihugu. Uko yanyuze mu Rwanda namwe niko ije kuhanyura, uko yahanyuze namwe niko ije kuhanyura, inyure mu matorero yose. Kubera yuko nayo ngo aya matorero ngo yahindutse amaguriro, andi ahinduka amasenga y'abambuzi. Irambwira ngo ije kuhanyura, ayandi ahinduka irondakarere, andi ahinduka hayiwe ay'abahutu, andi ahinduka ay'abatutsi. Imana irambwira ngo ibi mwimitse ngo uyu musozi ni uw'abahutu ngo undi ni uw'abatutsi, ngo Imana ije kubikuraho. Ngo iyo misozi nta Imana ijya kuyirema nta n'umwe wari uhari, nta n'umwe wayifashije, yayiremye nk'Imana, yishyiraho nk'Imana. Irambwira ngo mbabwire rero ngo ibyo nimubirekere aho ngaho, niba mutabirekeye aho ngaho ngo iraje ibyikorere, iraje yishyirire buri kimwe cyose ku murongo. Imana irambwira ngo mbabaze iyi maze ibyabaye mu Rwanda ntabwo mwabyumvise, iby'amoko yakoze mu Rwanda ntabwo mwabyumvise, iby'amoko amaze iminsi akora muri Kongo ntabwo muri kubyumva. Kuki mwebwe mukibyimitse? Irambwira ngo abazungu bazanye ibyo ngibyo iwabo mwigeze mubihumva? Irambwira ngo mbabaze ngo abazungu bazanye ibyo bakabibashyiramo ngo abo mwigeze mubihumva, ngo muzabarebe niyo bageze mu bihugu byanyu. Usanga bose bahuje ibibazo bimwe, bagendera mu mujyi umwe, ngo ariko mwebwe niyo mugiye mu bindi bihugu ngo buri wese akora ibye, buri wese ntawe uhuza n'undi. Imana irambwira ngo igiye kubakorera ikintu gitangaje, kandi igiye kugikorera Abarundi bose bari hanze. Icyo kintu igiye kukibakorera kuko irashaka kubahuriza hamwe, hanyuma mugire ibitekerezo byanyu mutanga kandi ibagire n'inama, ariko igiye kubahuriza hamwe aho mutaziranye mwese mugiye kumenyana. Kandi irambwira ngo nije kubikora kandi ije kubahuza. Reka twigerere ku musozo, reka twigerere ku musozo. Tugeze ku musozo, tukwibutsa ni ukuri wowe udukurikiye, Imana iguhe umugisha. Rero kandi tunagusaba ukurikiye iki kiganiro urinde igisoza, hanyuma ugihe na ugisharinga na mugenzi wawe, kandi like na comment nabyo turabikeneye, na subscribe yawe nayo turayikeneye. Nubikore kandi ni ukuri abo udufashije kwamamaza umurimo w'Imana no kuvuga ubutumwa. Imana yo mu ijuru nibahe umugisha. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Mana yacu, uri mwiza, ubera hose icyarimwe, uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, uri Imana ikora buri kimwe cyose. Hanyuma nubikorere kwiyubahisha, hanyuma nubaye natwe turengere, nurengere Abanyarwanda, nurengere Abarundi, nurengere Abakongomani, nurengere abatuye isi yose. Kandi ibyo wasezeranye natwe nubisohoze mu izina rya Yesu. Hanyuma nuturwanire uko bwije n'uko bukeye, ibiduhiga nubihige, ibiturwanya nubirwanye, n'ibidutera nabyo nubitere, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Amen. Urakoze mukozi w'Imana, Imana iguhe umugisha, kandi Imana ijye ihora ikurinda kandi ikuzurize aho ukuye n'umugisha w'Imana ijye ukomaho mu izina rya Yesu Kristo. Rwose reka nkwibarize, ariko kuki wenda nagira amatsiko, kuki ugira ubuhanuzi cyangwa ubutumwa bw'Abarundi cyane? Hari impamvu buriya, ariko si nabwo bwonyine. Mu kiganiro duherukana ngira ngo twabwiye Abakongomani, tubwira n'isi yose. Kamvuga muri East Africa. Ariko uyu munsi tugarutse ku Barundi. Muri East Africa ubona ko ariho mbese Imana ikuvugishirizamo kugira ngo ubigishe. Hari impamvu. Hari impamvu Imana kiriya gihugu muri iyi minsi ikibanzeho, kubera ko ari byije gutunganya. Rero niyo mpamvu namwe, niyo mpamvu yahisemo kubikoresha twebwe, natwe tubona byaje gutyo, nta ruhare tuba twabigizemo. Rero uko bije niko tubitangaza, kuko ijambo rirambwira ngo natangiye tuvuga amagambo akomeye, tuvuga ngo umurinzi ngo nashyirwaho kugira ngo aburire igihugu, ngo hanyuma ngo cyaterwa ntakiburire, ngo amaraso y'abenegihugu nibaramuka bapfuye ngo azabazwaho. Twe rero ntabwo tuzabazwa amaraso yanyu, niyo mpamvu tubaburira. Ati habwirwa beneyo, akumva abwirwa benshi akumva beneyo. Imana ni iguhe umugisha rero Barundi mwese abatwumva namwe Abanyarwanda muri South Africa, Uganda, muri Congo hose, muri Tanzania, twavuga ngo reka mukurikire iki kiganiro kugira ngo noneho Imana izagira icyo ikora, kuko Imana ibafiteho umugambi kandi irabakunda. Ni ukuri uw'Imana ikunda iramucyaha. Ngaho mwumve iki kiganiro mugihere aho cyatangiriye mukirangize, kuko Imana ni mwebwe ishaka. Turabashimira rero mwebwe mwadukurikiye, mukande subscribe ku Muremyi TV no ku Ishimwe ry'Imana TV. Aho niho tubashyira ibiganiro byiza kandi byubaka, bikura abantu mu mwijima, kuko nibyo bikwiriye muri iki gihe. Imana nibaha umugisha rero. Ngaho ibiganiro nakagaruka, tuzongera ubutaha. Ciao ciao, Imana ibaha umugisha.